Mu byo umujyanama w'ubuzima yavuze ageze wumvamo ubugari. Ubugari? N'amafaranga yari agiye guhahisha Ahubwo imbuto z'abana. uwo mujyanama bamugusigiye ku isonga y'ururimi. Nta n'isoni ngo umujyanama, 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 nta n'isoni. Kandi iki ngiki se kiri? Mwamenye ibyabaye? Ibiki byabaye? Umujyanama Salomo yapfuye. Twari turi ku muhanda turi kugenda bari bana. Salomo yapfuye? Ya rwose rwirashe ngira Baravuga ko umuntu yapfuye nta kwishima. Ntazi ibikuba binguka. Umuzimu uzagukurikirana. Ariko ushaka gukora kuri se kubera iki sha? Abo utankubitira umwana ugirayo. Kandi akabagore sha kamaze mbaza amakuru neza. Allo, ni umuyobozi w'umurenge tuvugana? Amakuru ndi kumva se, amakuru ndi kumva uyu muyobozi Salomo byagenze ute? Salomo byagenze ute? Akoze accident ahita apfa. Ngo yari ari muri twegerane. Naramubwiye twegerane. Nyine ntabwo ngize ibyishimo ariko nta kundi nyine. Umuryango we wabimenye se? Ayayayayayayaya, ni ukwihangana nyine. Nanjye n'umwana ubimbwiye nari ndi mu rugo uyu munsi ntabwo nari nagiye ku kazi. Ubundi wandetse. Umuntu arapfa kuko ugaseka, ndabona rwose wishimye, ndabona ibyishimo byakurenze. Ariko si umugabo mfite aha we. Aha mana yanjye. Namaze wasanga kandi ngiye mfuye utanarira. Ugapfa ariko ubundi ko yagiraga inama se aramaze. Ko wowe se uri kubivuga. Mva imbere. Madamu nyine yababaye ariko nta kundi nyine no kwihangana. Ngo mwatuzaniye undi muyobozi mushyashya se? Aha nta kibazo nyine ngomba gushaka uburyo nkora n'uyu muyobozi mushyashya tukaganira. Rwose urishimye, ndabona ku maso rwose ari neza. Salomo buri gitondo agakomanga ngo imirire mibi, naba niryamiye akaza kumbyutsa, naba nigira muri resitora akaza kunkuramo. Salomo akushaka kuzi ko amahirwe sha imanzi we njya rwose gusa ibiryo kwanza ibiryo ariko ako madamu amaye ibiryo. Nakubwiye ngo hari ubugari, genda urye cyangwa kandi wa mugore genda. Kandi wa mugore umunsi umwe sha kamuga nigenda rwose uyu itinda gutaha turabona urandemerera kaza ngitekeresha nzaza do sa genda samvira mu rugo genda genda genda. Nani hano hanze hari abana bazi gufata abagabo neza ariko umugore reba inzu nubatse amafaranga mfite imodoka mfite nta n'isoni inzarira inyishute se umugore nawe arananiye rwose renganze ariko man do nzajya nanywa inzoga noneho ndebe icyo azantwara kaze nicaye nanga kaze ariko ngera vanjye guhura n'uriya muyobozi. Wa Kereva! Kereva! Hano nawe iryo cupa ryanjye agacuma kanjye mwagashyize he? Gera havuze hano uvane ibigambo aho ngaho uzana hano inyota uzi inyota mfite. None se ko ugiye kunywa inzoga kandi uhora asezeranyije mama ko utazongera kuzinywa? Ako ushaka uzi ibintu nyoka bankoreye reba ubu ngubu kuva mu gitondo kugeza iyi saa ntabwo ndarya niyo mpamvu rero ngiye kuzinywa nzinywe na gahunda nari mfitanye n'umuyobozi ariko ntabwo nayisubika kuko n'ubundi ndavayo nyweye reka nywesha. Kandi waramusezeranyije ko utazongera kunywa. Ariko ibyo kandi nta magambo nayo mvanga hafi tukagenda kandi nuko nawe nagufatanya na nyoko kambona urandeberera dore ko kigenda yitambitse ibiguru nta n'isoni. Nose ubundi ukwiriye uretse akaba mbabaza uri kugira ngo ntabwo njye nasinda rwose. None se ubundi agacupa kamwe nyweye konyine wasanga ntaza ari burakare kandi yandakaje kundusha njye se nasinze. Telefone yanjye se ubundi ninde umpamagaye mfasha? Alo, ninde umpamagaye? Twaramutse. Rero umuyobozi w'umurenge namuhaye nimero zanyu. Tubavugishe nyine tubabwire ukuntu twabonana njye umujyanama mushyashya w'akagari. Umujyanama mushyashya? Banyita Mudacumura. Wasimbuye Salomo se? Njye wamusimbuye rero umuyobozi w'umurenge namuhaye nimero zanyu ngo tubonane tuganire nk'umuntu w'icyitegererezo mu murenge wacu. Nta kibazo ngwino nugera hariya ku cyapa cya zamu uzamuka ku gahanda urahita ubona inzu y'icyitegererezo. Iyo nzu urahasanga nicaye hanze rwose. Ngaha ngwino gira vuba. Sawa ngwino. Urahageze se? Mwaramutse. Hicarira, hicarira. Amakuru. Amakuru ni meza rwose. Meze neza. Ya, amazina yanjye rero banyita Mudacumura. Njye wasimbuye Salomo. Uramugira ngo uramuzi, mwe yitabye Imana. Ndakizi cya Salomo, ndakizi. Ariko banza mwari mufitanye ibibazo. Salomo yaneshaga umutwe, ibyo tubireke. Mudacumura. Mudacumura rero ni byiza kuba mwanje kunyuraho rwose. Madamu nyine yagiye, sinzi iyo cyagiye nacyo. Nyine none se we Karava? Karame papa. Zanira umuyobozi anywa agafanta. Oya, nta kibazo, nta kibazo, nta kintu cyo kunywa nshaka. Ngo nta kintu ashaka cyo kunywa nyine. Nta kibazo pe, nta kibazo. Ngaho isubirire mu rugo rwose, nta kibazo. Ariko ndabona umeze nk'umuntu wasinze. Gusinda kandi nawe utangiye kunywa ubu agacupa kamwe kagusindisha. Ntabwo nasinze rwose, ni ukuri ntabwo ntusibye. Ibyo ni ibiki ndeba? Aya ni amadokima bireba se wowe. Mu madokima se ari mu izina ryanjye? Oya, ntaririmo, ntaririmo. Nari ngize ngo ririmo, kandi noneho twari guhita tubipfa. Amadokima urayanga se? Aya madokima ntabwo akajya ajya kuri polisi, nta kindi. Rero humura, nta kibazo, humura, nta kibazo. Ubwo twari dufitanye gahunda yo guhura rero nyine, ngo birarangiye kubera ko duhurira aha ngaha. Tuzahurira mu kabari ikindi gihe mugurira agacupa, nta kibazo rero. Njye naje nsanga Salomo nyine we yarakoraga ku bintu bijyanye n'imirire mibi, ariko njye nje kureba imiturire. Imiturire? Nicyo kinzanye. Narebye muri dokima nsanga Salomo yarebaga ibintu bijyanye n'imirire mibi, ariko njye kinzanye ni imiturire. Umudugudu wacu se hari abantu batuye mu miturire mibi? Wasanga hari abantu nyine, tuzareba dufatanyije n'abandi turebe uko bimeze pe. Nta kibazo rero nyine, wakoze kuba waje. Sawa rero nyine, mugira akazi keza. Reka ngende, nta kibazo, ubwo tuzasubira. Sibyo? Sawa, kandi mugire umunsi mwiza. Noneho unyurire hafi niyo nziza. Sawa, urakoze. Ni sawa. Bye. Sawa, nta kibazo. Dore unyura muri iriya nzira niyo ya hafi. Nongeye kuzenguruka umuhanda wose. Sawa. N'ubundi njye Rugwiro ndi umukire, bagomba kujya bose babanza bakanyuraho. Karava ngo ntase ngwino hano. Ariko se ubundi wowe icara hano. Harya ufite telefone? Ashyira nkutize uba ugiye kuri za mbuga nkoranyambaga zanyu, njyana n'iri cupa, ashyira n'iyi shati, ugende uyimanikire, ntabwo nyivuye aha ngaha. Ashyira rero ugende uyimanikire rwose. Umbwire madamu nyoko yanze kunterera ipasi. Genda ubinkorera atasha, nzakugurira fone yawe. Ngaho uyigendere. Se ubundi madamu, ibyo biramureba, kaniryamire aha ngaha, naje arahankura. Kaniryamire mureke sha. Wanyicisha inzara gusa nta soni. Nzamuke wenda ndasaga umujinya washize yatuje. Se ubundi abona tuzahora ducyocyorana kugeza ryari? Rimwe biba bimeze neza, ubundi ewe iby'urugo nabyo byaransanze rwose ukwiriye. Wagiraga ibi byose n'igihe bizaho. Nyagasani we! Warantegeze. Uyo bakubaza ingamba urimo ukavuga isibo koko. None se kugiye kunywa inzoga kandi uhora asezeranyije mama ko utazongera kuzinywa? Ariko madamu nagira aho gushyiraho ibibazo by'umuryango, iby'ingamba uriya muyobozi angendaho rwose. None se wandangiye iwe? Murambikubwiye se ugahita ucece kubaye. Kuri gufotora. Umujura se sha yo yirukanka ugira ngo abareba sha.